kandi mu bushobozi bwe yarashoboye yamujyanye kwa muganga centre de santé mujyana kibagamwereza kibagabaga rero bagerageje kumuvura muri uwo mwanya ariko nyuma yaho atashye birongera biranga asubira mu bitaro asubiye mu bitaro kibagabage mu transfera CHUK. Nongeye kubaha ikaze cyane mu mudukurikiye muri hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda mu nkengero zacyo mu gihugu cyo hanze abari diaspora mwese turabasuje cyane amahoro y'Imana bane namwe ni Jackie Fra muri kumwe rero nkuko bisanzwe iyi ni Shiro TV yaje kugira ngo ibasangize ibintu byinshi bitandukanye uyu munsi rero ni mu kiganiro kidasanzwe ariko ni ikiganiro cy'umugisha cyane ko ni kiganiro tugiye kujya tubana n'abantu batandukanye bafite ibibazo bitandukanye ayo kiganiro twise gira neza wigendere. Icyo kiganiro kwibaza ngo gira neza wigendere ni iki kiganiro ni kiganiro cyo gutabariza abantu bafite ibibazo bitandukanye. Abantu bafite uburwayi abantu bayeho mbese mu buzima butari bwiza kuko ni ijambo ry'Imana tubwira ngo gira neza wigendere ineza uzayisanga imbere niyo mpamvu rero twifuje ko twagira neza tugakora ibishoboka byose tukiri muri iyi si kuko ntago tuba tuzi ejo nijo muduko bizagenda rero reka ndeke kubatindira uyu munsi wa none hari abakozi b'Imana turi kumwe akaba ari na bamwe mu muryango w'umwana umwe tuje gutabariza ariwe kubita Christele n'abahikaze bagatangira batwibwira tubaha ikaze cyane murakoze cyane Imana ibaho umugisha amen mwatangira mwibwira abantu badukurikiye Yesu nashimwe cyane nitwa Chantal Mukamurangwa abandi tante w'umwana witwa Christele Imana iduhane umugisha Amen na mugenzi wacu yadufasha akatwibwira Yesu ashimwe Amen nanjye nitwa Ange Mutoni nanjye nkabandi tante w'umwana Okay murakoze cyane iyi ni Shilo TV tubahaye ikaze cyane murakoze mumeze neza ndashimira Imana umuco wa gikristo nk'abakristo tubanza tugatangira twiragiza Imana kugira ngo ibyo dukora byose Imana izibane natwe ndetse n'abadukurikiye bose baba batandukanye tufatanye hamwe gusenga reka tuwe Imana dusenge Uwitekanya guhora ku ngoma twongeye kugushima turaguhimbaza tuguha icyubahiro tugushimiye kuguha umwanya mwiza wongeye kudushoboza kuba imbere yawe Data watushizemo igikorwa kidasanzwe cyo guhamagara abantu bawe bari hirya no hino kugira ngo data bafite umutima data bagira icyo bakora ku bantu bari hanze aba babaye kuko data tuzi ko ari wowe ushobora kuba washyiramo umuntu umutima wo kuba yafasha undi akamurebamo ibyiringiro by'ejo hazaza n'ukuri uyu mwanya tugiye kwereka data ikiganiro ngiye kubana n'abavandimwe bacu bari hano n'ukuri niwe duhamagaye ngo zube hagati yacu mwuka wera w'Imana bari umanuka ikiganiro tugiye kugirana n'ubuhamya bagiye kuduha bwa Christele data bugire benshi bukora ku mitima kandi bugire benshi buha kuba bagira icyo bakora muri iki gikorwa ngaho niwe duhamagaye komeza ubaye natwe byose ni mu izina ryawe byizeye amen twatangiye tubabaza mumeze neza covid maze igihe yarahungabanyije ibintu byinshi ariko turashima imana witeka yaraturinze ni ukuri cyane mwatubwiye muri abakristo ese musengera muri itorero genda umukristo wo muri pentecote ya deperi umudugudu w'inyarugenge y'inyarugenge okay ange se oui njye nsengera muri evangelical restoration church paroisse ya gikondo ego jiparish yesko patrie okay mama wenda watangira utuzamura mu ijambo hari ijambo yari yateguye nko yatubwiye ko ari umukristo hari ijambo yateguye kugira ngo twinjire nyirizina mu kiganiro tugiye kugirana tuguha ikaze eh murakoze katurebe ijambo ry'Imana rwandiko rwa Yakobo n'amagambo dusanzwe tuzi ni mu rwandiko rwa Yakobo rwa kabiri turehera mu bice byaho bibiri ku murongo wa 14 aratubwira ngo mbese bene data byavura iki niba umuntu avuga yuko afite kwizera nyamara akaba ari nta mirimo akora bene uko kwizera kwabasha kumukiza cyangwa se hagira mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore wambaye ubusa kandi akaba abuze ibyo kurya by'iminsi yose maze umwe muri mwe akamubwira ati genda amahoro ususuruke uhage ariko ntamuhe ibyo umubiri ukenye byavura iki uko niko no kwizera iyo kudafite imirimo ahubwo kuri konyine kuba gupfuye
Imana yacu dufashe kandi tugire neza. Ravuga ngo hari umuntu yawe yaravuze ati weho ufite kwizera giye ufite imirimo. Nyereka kwizera kwawe kutagira imirimo nange nkwereke kwizera kwanjye kugaragazwa n'imirimo yanjye. Wizera yuko Imana ari imwe rukumbi ibyo ni byiza ariko abademoni nabo barabyizera. Bagahenda umushitsi. Wa muntu utagira umumaro we ntuzi yuko kwizera kutagira umurimo ari imfabusa. Mbese sogokuruza Abrahamu ntiyatsindishijwe n'imirimo. Ubwo yatangaga Isaka umwana we ngo atambwe ku gicaniro. Ubonye yuko kwizera kwafatanije n'imirimo ye. Kandi ko kwizera kwe kwatunganijwe rwose n'imirimo ye. Nicyo cyatumye ibyanditswe bisohora. Bya bindi bivuga ngo Abrahamu yizeye Imana bimuhanizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana. Mubonye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo atsindishirizwa no kwizera gusa. Dore na Maraya Warahabu mbese ntiyatsindishirizwe n'imirimo ubwo yacumbikiraga za ntumwa akaziyobora indi nzira. Nuko rero nk'uko umubiri udafite umwuka upfuye niko no kwizera kudafite imirimo kumeze kuba gupfuye. Nifuje ko tuganira rino jambo cyane cyane shingiye ko kwizera k'umukristo kugomba kugendana n'imirimo. Tujya tugera kwizera kujyanye n'imirimo yo gukiranuka twahejejwe no guhinduka abana b'Imana. Ariko ya mirimo yo gukiranuka tukayishyiraho n'indi mirimo izaduherekeza. Ariyo yiyi Yakobo yabashije ese umuntu mwene so yagusanga ashonje yambaye busa ukamubwira ngo nagende amahoro. Natwe rero igituma nifuje kwinjiza cyangwa kontrodusha rino jambo nuko mu ntego yacu cyangwa mu cyaduteye cyane kugira umwete wo gukora uyu murimo ari uko twasanze ko umwanya umwana yari arimo yarakeneye ibikorwa. Twarasuye, twarasenze, twarahumurije, twatanze ijambo ry'Imana, twaritanze ariko dushyiraho no gukora kandi dukangurira n'abandi gukora. Kwizera rero kwacu nk'abakristo gukeneye guherekezwa n'imirimo. Sinasomye n'ahandi ho ubona umwanya hasubiye mu byakozwe n'umwe ku nkuru za Tabita. Tuzi ko imirimo myiza kandi ibona ingororano kuko Tabita ngo yakoze imirimo myiza igihe cy'akagarama kuba yinjiye mu rupfu ngo bababyeyi yafashaga yagiraga neza ngo baratatse bamaze gutaka ngo ya Petero araza arasenga Imana iruruka ibazurira Tabita. Ariko iyo urebye ngo ya batatse berekana Mana reba Mana reba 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 kandi uburyo yakoraga wari umurimo utangaje. Rero nifuje ko twagane rero jambo mbabwira ngo turabizera turizera kandi ndizera ko hano mu isi hose abantu hose bazi ko Imana iriho none hakaba nabizera agashyira mu bikorwa ariko dukeneye kwizera kukerekejwe n'imirimo. Natwe rero nicyo cyadusunitse nuko ubukristo twari dufite muri twe urukundo rw'Imana rwari muri twe rwadusunikiye kubona umubabaro n'umutwaro wa Christele twumva ntago twacecekana ngo twabonaga biturenze. Dukora ibishoboka byose ariko bigera ahantu tuvuga ngo reka dushire no mu bikorwa. Rero twiyambaza inshuti n'abavandimwe, twiyambaza mwebwe mwese mudukurikira. Imana irabakoresha n'uyu munsi kandi twizera ko izakomeza gukora kuko ari Imana yatangije umurimo kandi izawusohoza. Kandi Bibiliya ikatubwira ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Witeka Imana ibaha umugisha, murakoze. Amen. Iri ni ijambo ryiza cyane, ikintu mbashije kumvamo. Abantu badukurikiye mureke twandikishe tukiri muri iyi si kuko hari ahantu byibukirwa. Hari ahandi umuntu agera koko bigeze mu bihe bikomeye yumva ko mbese akareba hirya n'ino akabona nta nzira ari gukibutsa Imana kuko Imana yacu ijya yibuka iribuka kandi koko nanjye ibyo ndabihamya. Wenda tumaze iminsi hari abantu benshi wenda bakurikiye hari cano y'umuntu bita Isiri niho abantu benshi baboniye gutabariza kwa Christele. Christele n'umwana ko nge nabashe gukurikira iyo video wenda mbanyuriyemo ariko baradufasha abantu niyo mvuto twabazanye kugira ngo baduhe ubuhamya nyabwo. N'umwana wagize uburwayi agira uburwayi no mu mafoto muragenda mubikurikira agira uburwayi bwo mu kanwa bw'ibintu ntago nzi fenomene yabyo nabonaga ari nk'ibintu bimeze nk'amahembe kwa mu kanwa sinzi n'urwaye ko bwaje kuvamo kanseri uko nabashe kumva muri iyo video. Isiri ndumva ari se wabo w'umwana niho twabashe kuba twabonera uwo mwana tubona n'umwana wababaye ariko kuko Imana imufiteho umugambi Imana iracyamurinze kugera n'uyu munsi. Reka rero mbahe ikaze batangire batwibwira byimbitse batubwire nibo muri mu bantu bafungu bakoze igikorwa muri kuri ya cano ya YouTube ya Isiri. Niyo mpamvu twifuje ko noneho mwabwira n'abanyarwanda badukurikiye uriya mwana yafashwe ate yarwaye ate kugira ngo bigere ku rwego ari uyu munsi. Ni ikaze. Murakoze cyane.
nongeye kubashimira rwose n'umugisha kandi Imana ibaho umugisha. Kuba mwaragize icyo cyifuzo mukabigambirira turashimye Imana natwe mu ruhande rwacu. Christela itwari Christela ni nziza uyu munsi afite imyaka 12 ariko afatwa yari afite imyaka 11 yafashwe rero nkuko wabivuze ava umunwa mu mazuru mwinshi cyane ngo ari ku ishuri kuko yabanaga na nyirakuru noneho bamugera kwa muganga bisanzwe ariko nyuma yaho akomeza kuremba agira umuriro muri mwinshi nyuma yaho haza kuzamo na biriya bazo mwabonye mukara ariko muri kwa gufatwa nyine yakomereje aremba ntawari byo byarinda ubwo umwana yafashwe arakizi yahise nyine indwara ikomeza igenda yiga byatangiye ava amaraso mu mazuru yafashwe ava umuntu mu mazuru ari ku ishuri ngo mwinshi cyane hari ngo nka kwa gatatu birifata birizana atana komeretse oya ngo yari kumwe nabandi bana noneho arataha atashye ageze mu rugo nyine ngo bukiye bwatangira kugira umuriro mwinshi wa muriro mwinshi rero niho watumye atangira no kuzana ibintu bimeze nk'ibizinga ku mubiri akwa by'amabara bamujyana kwa muganga rero kibagabaga kibagabaga yagerageje kumufasha yamaze mu bitaro nk'icyumweru kimwe nyirakuru yaraduhuruje ubwo ayo makuru mbabwira nyirakuru niwe bari bari kumwe niwe babanaga kandi mu bushobozi bwe yarashoboye yamujyanye kwa muganga centre de sante mujyana kibagamwereza kibagabaga rero bagerageje kumuvura muri uwo mwanya ariko nyuma yaho atashye birongera biranga asubira mu bitaro asubiye mu bitaro kibagabaga mu transfera CHUKA nuko byagenze mu itangiriro ryo gufatwa kwe hanyuma rero ageze CHUKA nibwo nawe yabanje kujyamo bwa mbere arongera ataha asubirayo ariko CHUKA batangiye kwibaza kuko ibimenyetso bigaragaza ko ari kanseri byaragaragaraga. Nyeke mama wenda mbere yaho gato avuye centre de sante bamwije kibagabaga babonye indwara hari indwara bigeze babona ya bo ntaye babonaga icyagaragaye nuko yatakazaga yaburaga amaraso cyane bakamutera ibyo bita plaquette noneho bibaye kabiri gatatu nibwo babonye ko hari ikibazo ako batabasha kukibona bahita bamutransferencia CHUKA igerageza gukora ibizame bya mbere itubwira ko idahamya ariko iza kumukorera ikindi kizame bamuhereje muri wa Faisari kijyanye n'umusokoro bakareba bagahamya muri terme za kiganga bafite uko byitwa nibo baje kutugaragariza ko ari kanseri koko yo mu maraso nibo baje kuyibona hama rero muri kwa kwibona baratubwira twihano mu Rwanda nta bushobozi bwo kwivura dufite ariko muri ubwo buzima bwose nyine bwari ubuzima nyine butoroshye kuko n'abantu bafite ubushobozi buke n'umwana umusaza wacu wo mu muryango nyine wacu bari batari bafite ubushobozi buhagije noneho icyo gihe ibitaro bitubwira ko bisaba kujya hanze kwariho bashoboka cyo gihe akiri CHUKA baramufashaga bakamuvura CHUKA yarakoze ibishoboka byose tushimira n'abaganga Imana yakoresheje imirimo itangaje kuko bamubaye hafi pe turabishimira Imana kuko ikintu njya nkunda gushimira Imana anje arabyibuka nuko yavuye ino ubufasha bumaze kuboneka yavuye ino bya bisebe byo mu kanwa bimeze nk'amahembe bimaze gushira yari CHUKA niho mbese niho bateretse ibyo bintu docteur we yakuri yaragerageje bamuteraga imiti itandukanye bakamutera n'izo plaquette nyine uko amaraso yakamaga noneho igihe cy'ubufasha kibonetse cyo kugenda aza kugenda byarashize ariko nyine narwaye ese mama wenda icyo gihe umwana agitangira gufatwa ibyo bintu nyine byaraje ari muri CHUKA byazaga umwana byarabyutse musanga byaje byuzuye mu kanwa cyangwa byagiye biza kimwe kimwe buhoro bo no mafoto barabikurikira ukuntu byari bimeze ni ibintu biteye ubwoba cyane bifatwa kuko ndibuka ko baduhuruje nyine nk'umuryango nyirakuru nyine aratubwira umwana yarwaye gye ndibuka ko musura muri kibagabaga bwa mbere yavaga amaraso menshi mu kanwa menshi ariko ukabona arava nko mu mashinya mu menyo menshi cyane noneho tuyoberwa iyo fenomeni yariyo noneho nyuma yaho nibwo byagiye bibyimba bitoboka bira bintu byose ubona byageza bwo bibyimba kamera nk'amahembe mu kanwa byagiye bigenda nyine bigaragara muri amaraso nyine urumva bishobora ko byarimo imbere
muri amaraso ahora ava ko ishobora kuba bundi ngo bo da pira makuru bavuga ko iri andwara yari kemia kanseri yari kemia iyifasha umuntu ifite ikintu yataka ingingo batubwira ko ashobora kuba yarasanzwe afite ibibazo byo mu karwa imwe by'abana nyine by'amashinya ashobora kuba yahise imenera mwabantu mwe ibintu biteye ubwoba n'amafoto murayakurikira ariko ni ibintu bitoroshye uretse imana yonyine iyo isaha y'umuntu kuko itaragera buri narise nemera isaha y'umuntu itaragera ntaho yajya Christele ukuntu nabonye ikintu hamwe na yarameze okay yageze muri seashika baramufasha arakira biragabanuka icyo giye muri seashika nibwo babonye ko umwana agomba kuva mu Rwanda kuko ubushobozi bwabo yararwajijwe urebye cyane cyane na nyirakuru na mama bo twaje kumubwira baje kumubwira we yaje kuvana mbere kina kibagabaga hanyuma nabo baraza bafatanya na nyirakuru kumurwaza twebwe twababaye hafi mu buryo bwo kubasura noneho docteur nyirakuru aza kubaza docteur niba ari ikintu bamufasha docteur ambwira ati ntacyo twabafasha gihambaye dushobora komeza kurwara no kugukama kw'amaraso nibiki tumutera za plaquette ariko ikiriho nuko ubugwayi buvurwirwa hanze turamubaza tuti si hehe aratubwira ngo mu bihugu byo hanze hari ibihugu bishobora kumufasha kuko yaratubwiraga ko afite amahirwe 70% byo kuba yakira kuko aracyari muto kandi undi mugisha twari dufite yari tarangiza ingingo zo mu mubiri ingingo ze zari zikiri nzima noneho atubwira ko twashakishiriza hanze ntago byari byoroshye rero kuko ari mama wa Christele nta bushobozi yarafite papa wa Christele nawe nuko ni musaza wacu umwana yabyaye akiri mutoya ariko arerwa na nyirakuru nawe nta kazi yarafite afite n'undi muryango twebwe rero nk'abantu bari babaye hafi badutuhuruza kusura turavuga tuti dukora iki twakora iki kugira ngo uyu mwana tumwasiste ndetse tuza no kurangirwa ibitaro byo hanze byo muri Egypt batubwira ko bivurira ubuntu ariko tubaje baratubwira ngo biruzuje baratubwira ngo bafite ama demande menshi ku buryo bitoroshye ko badufasha kuko ukurikije resultats ari zabonetse za ziyo kanseri bavuga ko bisaba ko bazamutera umusokoro ariko noneho ntibya baratubwira ati ntago twabishobora tubaraduhakanira kategorikoma batubwira kwanda ari Afrique du Sud dusanga Afrique du Sud ntago byakunda ahandi ngo nizaburaye na Amerika ariko tuza kugirirwa ubuntu baturangira mu Buhinde batubwira ko Buhinde bufite ubushobozi bushobora kumufasha twari twebwe twese rero hari n'undi musaza wacu utari hano nawe wadufashe isiri barasha umuntu wese yarashakishaga ari ngewe narashakishije ari isiri yarashakishije ari witwa muvunye yarashakishije aba bose nta n'umutarabarizaga baza ahantu bamufasha tuza kubona rero ibyo bitaro byo mu Buhinde byitwa Manipal Hospital nibyo byaje kutubwira ko bishobora kumwasista bikamufasha ubwo icyo gihe bwa bushobozi buke umva mwagiye muhita mubanza kumenya budget yanze gihe ibitaro bitatu byatworeje ama proforma atandukanye kuko muri ukurikije resultats ari zabonetse kwa muganga badusabaga ko ngo baza bo muri ukurikije ibyo babonaga baratubwiraga bati tuzamutera undi musokoro noneho bakaduha nyine nani yabo devi yabo bakatubwira ibisabwa hari senka yabwa 55,000 by'amadolari ndibuka ko andi yari 50,000 iyo money par hospital niyo yaduhaye make y'ibihumbi banza nka 30 na by'amadolari noneho baratubwira ngo bashobora kudufasha nyine umwana agakira tugerageza kuba negosiya baratubwira ngo ntago bajya munsi tukibaza ikintu twakora nyine biratuyobera ariko ndiyo byibuka ko icyo gihe umuntu herarebaga wareba Christele ukareba ubuzima arimo bakubwira ko afite amahirwe yo kubaho umwana w'imyaka 11 kari dinamike kari kameze neza uzareba amafoto ko atararwara ukumvugiza umubaro n'agahinda twarasengaga twari nkinga y'Imana twakoze ibyo twebwe twashoye nk'abana b'abantu ariko rimwe haza gusa igitekerezo ndavuga ariko se ko nzi ko hano hanze hari abantu babagira neza kandi uyu mwana kandi ko nawe ari umwana ukwiye kubona amahirwe yo kubaho kandi niba dufite icyizere cy'uko umwana ashobora gukira kubera iki tutagerageza ndabyibuka ko nahise ngira igitekerezo ndavuga nti okay wakora akantu gatoya k'agafoto tugashiraho
tugasaba ubufasha tukakohereza mu shuti y'abavandimwe mu WhatsApp twese rero turakagabana anje yewe n'abandi bose bo muryango n'inshuti turakohereza tukereka abantu ikibazo umwana afite tubabwira n'ubufasha bukeneye Imana ihumugisha abantu Imana yakoresheje n'ukuri abantu baritabiriye turashima Imana Imana yakoresha abantu ibintu bidasanzwe kuko ndi oya harimo inshuti zacu harimo abavandimwe muryango warakoze cyane mu bushobozi bwabo buki inshuti za anja kazijamo izanjye nkazijyamo abo tuvukana batandukanye bakajya mu nshuti zabo na za nshuti zacu zikatubwirira abandi noneho abantu batangira kwitanga ndibuka ko Christele ajya guhaguruka agenda twari twabashe kubona ubwitange bwira mu madorari 10,000 dusabwa amadorari 30,000 hafi na 6,000 nuko noneho twibaza ukuntu biri bugende twasaba abaganga ngo tubanze tu abaho ngaho ngo tubanze tubohereze batoya ariko umuntu umwe aratubwira ati mugende kuko hari igihe banakora n'ama examen bagasanga petetre uburemere atari ko buri kandi kuko niko byaje kugenda noneho dushakisha uburyo bagenda ntago byari byoroshye byabaye ngumwe ku mama wa muherekeza na se wabo noneho bagezeyo bakura amayoko tugira umugisha dusanga bitakiri ngombwa ko bamutera umusokoro noneho dusanga na ya fakture twatekerezaga yo 32 by'amadolari iramanuka kugera mu 2020 hafi na 2026 nuko ubwo rero bamukorera ama examen ariko nyine ubwo hagataho nyine n'icyatumye asaba cyangwa asabirwa ubufasha muri iki gihe turakibabwira mu nabyo mukanya akigerayo twagize ikibazo kuko akigera ku kibuga yari avuye ino batamuteye iriya fever jaune vaccine yayo kubera ikintu yari ameze ariko barabyandika mu ikarte ageze ku kibuga rero cyo mu Buhinde muri migration baranga ko atambuka baratubwira ngo ntago ashobora kwinjira baravuga ngo ibintu ni bibiri baramushira muri quarantaine banaduce n'amande cyangwa soso biri mu gihugu iwe byari rwaruga mu docteur sina ntago yari yabyanditse wenda kibazo umwana afite bar mu ikarte byari byanditsemo ariko urumva igihe cyose ntago babibonye noneho cyakora Imana ikorera mu baganga baho mu Buhinde nyina aba bari kumuvura ubu ngubu bara intervena kuko ngo bona bo bafite immigration cyangwa kibuga bari mu docteur noneho barangije baravugana bemeza ko ibitaro bimufata en charge kuko urumva ukuntu yari ameze kubusha muri quarantaine yo ku kibuga amplis wenyine kuko nyina yari afite carte se wabo yari afite carte bivuga ngo bagomba kumusigarana wenyine kandi yari arembye ubwo rero bitaro byiyemeza kumufata en charge bikamushira mu cyumba cye cy'umwe ariko iyo minsi 5 bashaka bakamukurikirana bagatanga raporo muri police nuko ubwo rero icyo gihe uko twari twateganije ko aza amafaranga azakoreshwa byahise bigira kirugoye kuko ubundi muri gahunda yagombaga kugerayo bakamukorera ibizamini bakareba ubwo burwayi ko buhagaze bagatangira kumutreta acumbika hanze kuko niko bikenshi bigenda ataba mu bitaro noneho iyo quarantaine bamushizemo yahise izamura amafaranga kuko bamushize mu cyumba cyo rwego rwo hejuru biriya bihugu byateye imbere bifite ubuvuzi buteye imbere akenshi usanga baba bafite ubushobozi byumba bigiye bitandukanye biri climatize birimo ibintu byose bifite n'abaganga babyo biba ngo yari wa mwihariko udasanzwe nuko noneho turangije rero ikintu twakoze ni iki nuko hahise habaho kuvuga ngo nta yindi option dufite turi obligé yo kugira gute yo kwemera kugira ngo umwana atari ikintu cyari gukorwa uwo mwanya nuko ubwo rero bahise bamujyana bamushyira muri quarantaine yaho ngaho ariko icyumba gihenze cyakonsomaga hafi amadolari 1,000 ku munsi yari amafaranga menshi cyane kuko icyo kurikiyeho nuko muganga yahise atangira kumukorera bya bizamini aravuga ati ndamushyira muri quarantaine ariko ntangire nkure n'ibizamini icyo gihe rero kuko yari previpo akorerwa ibizamini mu minsi 5 si yaramaze mu minsi 5 gusa yararengeje iminsi 5 agenda kubitamo hafi ibyumweru 2 ibaze ya mafaranga bivuga ngo ya mafaranga ya budget twari dufite tubona itangiye nuko ubwo noneho icyakurikiyeho ni iki nuko hahise habaho ko nyuma y'ibyo byumweru 2 ataha akava mu bitaro kugira kuko twabonaga amafaranga ari kuzamuka
noneho ajya gucumbika hanze. Ageze hanze rero bavuga ko iriya ndwara ubundi iyo batangiye kubakorera ziriya siyanse zo gushiririza abasirikare bo mu mubiri baba batagifite imbaraga. Noneho ntago tuzi uko byagenze aza kugira infection. Infection rero inayo iba ikindi kintu kiyongereho bitari muri gahunda. Ahita asubira mu bitaro. Asubira mu bitaro rero yanarembye cyane ku buryo bamutwaye muri urgence ajya muri soins intensives. Niyo amafoto arahari. Noneho agezeyo naho babanza kubura ikibazo cyamuteye kugira iyo infection kuko yari afite 40 irenga. Abaganga bakuru hari abahara bafite aba specialiste mu bintu bitandukanye bagerageza gushakisha nko nyuma y'imisi 2-3 nibwo umudokteri ngo umu specialiste w'ibya infection yaje kubona ko ari infection yagize batazi icyayiteye baravuga atashobora ko ari ibintu yariye ashobora kuba yagiye hanze ntibamuproteja bihagije kuko umubiri we nta imiriti ufite nuko noneho baba obligé docteur we nk'umuganga nk'umuntu wari ufite inshingano zo kumuvura aravuga ati Christele sinongera kumurekura arava hano ariko nizeye ko umubiri we umeze neza ubwo nabwo baba bamushize mu bitaro muri soins intensives amara nk'icyumweru bamuvuyanyemo bamusubiza muri bya byumba byabo nyine bifite umutekano uhagije kandi nyine coste baratuvura ariko habarimo na business nuko amafaranga rero aragenda arazamuka amafaranga aba menshi cyane tubona naho na ya budget twabwiye inshuti zacu abavandimwe bacu bigiye kwanga none se ko tugeze mu 18 y'amadolari kandi umwana ataramara n'ukwezi kandi bari baratubwiye ngo treatment yiwe izamara 6 mois bashiriza kanseri nyuma ya 6 mois agakora icyo bita maintenance y'imyaka 2 aravuga ati iyo maintenance twakwifuzaga ko yakorerwa hano ariko bidakunze ashobora no kwikorera mu gihugu cye tukajya tukuvukomerikana n'abaganga be nuko ubwo noneho amafaranga azamuka gutyo twagerageje rero kwishyura ko abantu bagiye bitanga kandi dushimiye Imana pe abantu baritanze yurebye amafaranga twakoresheje kuva Christele ari hano mu bitaro kugeza uyu munsi aragira hafi muri miliyoni 30 byaturutse mu bantu nuko Imana ibahumurisha noneho icyo kintu cyaje kuduteramo icyo umwenda ugera mu madolari 13,000 ariko Imana iza kutugirira neza kuko byaje kuba ngombwa ko nshakisha uburyo njyayo kuko nabonaga biri kuzamuka cyane nsanga bizatunanira kandi nifuza ko nabaganga bamuvura bamenye uburyo Christele ari kuvurwa kuko navuze ntashobora kuba bibaza ko umwana afite fond runaka ahantu cyangwa afite ababyeyi bashoboye naragiye rero nange nari nagiye mu kazi nsaba umwenda ndavuga nti mumufashe ngiye gufasha umwana wacu afite ikibazo kugira ngo turebe ko twagarura ibintu hafi tubijyaho inama ndagenda ngezeyo rero ngerageza kubereka uburyo umwana ari kuvurwa mbere ka izo liste dufite ku ma WhatsApp ndabereka nti nta handi hantu umwana afite ubufasha mudufashe rero uyu mwana umuvure nk'umuntu udafite ubushobozi kuri bo nyine baraseka gato abanyafrika babatesi ariko ndabwira no twebwe twakoze umurimo w'Imana nubwo hano ari muri business nubwo muri kuvura ari ku mwana n'umwana wari ukeneye kubaho kandi twumvise agomba kubaho niyo mpamvu twabikoze ari kucyakora Imana bakoreramo barabyumva bagerageza kutugabanyiriza kuri yo 13,000 badukuriho amadolari 1,000 ngo bakurikije uko bakoze imibare abantu barongera baritanga dutanga ibyo 200,000 bindi by'amadolari na 100 ngahe dusigaramo 10,000 ibyo 10,000 rero byaje kutunanira kubyishura kubera ko Christele agomba gukomeza treatment kandi yatwaraga amafaranga menshi buri cyumweru noneho kandi akabona niyo miti bivuga ngo treatment yagombaga gukunda ese pardon gato wende yaje kugera aho no ava mu bitaro yongera no kujya gucumbika hanze ngiyeyo nagiye ndababwira ndi rwose muhagarike muganga ndakumva rwose ni ishyaka no gushaka kandi nanjye ndagushimira warakoze ariko ndaje nasabye ikonje mu kazi ndaje ngerageze kubafasha na mama we n'umuntu wari uraho bafasha turebe ukuntu twabigisha kuba mu buzima bwo hanze biproteja noneho umwana azagera igihe agarura ubuzima namaze ibyumweru 2 ngerageza gufasha mama we ngerageza nza kugira umushaza n'umuntu umwe aza kuza kutwa sister ubahariya umunyeshuri
nuko noneho ibitaro byemera kumurekura dusigaraho tubacumbikiye hafi y'ibitaro noneho bakajya bavurwa bivuga ngo inzu nayo bwo tuba twinjiye amadolari hafi 700 buri kwezi ariko ntago byari kimwe na y'amafaranga yabiri y'ibitaro ya buri munsi ni nacyo cyadufashije kuko iyo ntaza kujyayo uyu munsi sinzaho biba bigeze ariko icyo gihe twese dusa nkabo duhagarikiye hafi umwenda wari urazamuka ndabwira nti rwose ni muwamparo akubwo nanjye niko nasengaga Imana ambwira Imana ngo mana udufashe Christele ntasubire inyuma kuko muganga yarakubwiye ati jyewe nagombaga gukora ibyo ngomba gukora n'ubu kahe nzabikora niyongera gasubira nzabusubiza nzabugumisha basi maje kugera mu Buhinde mwabonye ko Christele yongeye aba Christele mana we amafoto birimo ya Christele yongeye aba Christele umukobwa mwiza kandi umugisha mwiza twagize ntabwo basanze atari ngombwa kumutera umusokoro baratubwira ngo basanze ari leukemia ariko ngo mu kiciro cyo hasi ya nyuma noneho baramuvuga ati twe tuzamutreta amezi atandatu niturangiza tutangire kumuha imiti yo kunywa panda 2 ans muganga akavuga ati giye mbishoboye mubihundiye namugumana nkazamuba hanyuma y'imyaka ibiri ari muzima atari ko bidakunze mwamucyura akazagaruka muri kontrole ubwo rero igihe cyaje kugera nyine aguma aho ngaho mu icumbi n'ubu ntihakiri ariko amezi atandatu yaje gushira mu kwezi kwa gatanu kurangira nibwo yashoje treatment ya mu kwa 12 tariki 19 yararangije science ya chemotherapy noneho ubwo barangije bo ikintu badukoreye nuko batugata umwana niba mushaka kumucyura mu mucyura ariko ko twari muri periode ya lockdown na covid indege zitanakora ntacyo twari gukora ariko noneho na wa mwenda ntabwo nasubiye inyuma nyine kugira ngo banamurekure bamuduhe bamukuye mu bitaro byarure intambara ikomeye ni Imana yatubaye hafi baratwizera kuko nubu abantu bose bavuga ati babizera gute bishoboka gute burya mwaje kumukuramo umutarana n'icyo amafaranga yose mwikiye mwazi twishuye arayo twari tubafitiyemo 5,300 muri pema ya mbere turayabaha ariko ya yandi yarenzeho 13,000 batukorera reduction ya 1,000 dollars pardon noneho muri 12 abantu barongera baritanga mu Rwanda no hirya no hino tubonamo amadolari 2,000 nabyo turabibaha ubwo tosigara mu 10 noneho rya 10 twagiye dukomeza kwishura buhoro buhoro tugera mu 9,000 abari byo dusanga tubasigaramo ariko bitabujije ko Christele akomeza kugira gute kuvurwa kugeza ya magingo kandi ikindi kintu dushimira Imana nuko muri kwa kubona uburemere bw'uburwayi bwe na situation financière byageze ahantu docteur we nawe asa nk'udufasha bagabanya za coste ku bintu bimwe kugira ngo tudakomeza kuvunika uburero Christele ari muri maintenance kuko lockdown yahari ya nyine yarakomeje kandi yagombaga gutaha mu Rwanda feme ariko noneho ntiyataha kubera ibyo bibazo byose byo mbirumva noneho muganga aravuga ati reka iyo maintenance igiye ntangire nyimukorere bivuga ngo ya maintenance yo gukorerwa ama check up buri kwezi no guhabwa imitanywa ukwezi kose nyuma yo kwezi agasubira kwa muganga mu Buhinde barakomeje barabikora uyu munsi ari hanze na mama wiwe ameze neza karakize uyu munsi rero niyo mpamvu twaje ngo tugire ikintu dusaba abanyarwanda n'abantu bose badukurikiye ko hari icyo twakora Christele akava mu gihugu cy'abandi arimo kuko yaranakize ubu mbese turifuza kubona Christele tumwakira akaza akatubwira uko yumva ameze ko n'umukobwa mukuru amaze gukura azi ubwenge kandi nzi ko nugira icyo ukora nawe ubwawe uzishima kubona Christele ameze neza twabonye nk'uko navuze natangiye mvuga twabonye YouTube channel ariho mwatangiye kiriya gikorwa nk'umuryango navuga ati reka tugikore abantu benshi basigaye bakurikira YouTube kenshi twese turabikurikira nyine ho nabiboneye numva ngize uwo mutwe wo kumva ko hari ikintu natwe Shiloh TV twakora ndetse n'abanyarwanda benshi kuko uyu munsi wa none hari abantu benshi badukurikiye bari hirya no hino ariko bakaba bafite umutima navuga w'impuhwe akumva hari icyo yakora kandi burya kugira neza ntabwo kugira neza ari ukumva ko wenda wafashije umuntu ushoboye hari umuntu wafasha nta nubwo kandi kugira neza ari ukugirira umuntu neza ubuzi kuko iyo ugiriye neza n'umuntu utazi ya neza wamugiriye ntabwo uzi ahantu uzayisanga niyo mpamvu navuze ngo kino kiganiro cyacu cyitwa gira neza wigendere kuko ntabwo uzi aho ineza uzayisanga
iriya YouTube niho twakurikiye byose hariho ama numero de telefone abantu ba contribueho n'abariya bose batangaga ubufasha niho batangiraga amafaranga iyo nduva numero yawe ni Ange na numero de compte y'umwana ya Beka nk'umuryango waricaye umva ko ari mwe mugomba kuba mwabikurikirana ari mpamvu twanifuje kuba twaganira namwe niyo mpamvu rero twifuza ko mwabwira abantu badukurikiye wenda nanje gato wenda ataragenda twagirira nk'ikintu wenda tumubaza wa muha micro gato anje wenda mu burwayi bw'umwana wawe ndibaza Christine nk'umwana wawe umvisha umeze gute umaje kubona biriya bintu byose Christine ameze kuriya ababaye ubwawe wowe wabibonaga gute nk'umubyeyi mbere byabanje kungora niba navuga kubyakira kuko nanjye mfite abana natekerezaga umwana wanjye ari muri iyo condition nibaza ko nacyo cyatumye ngira umwete nkumva mbese nkatekereza mama Christelle nkuko yaba ari ngiyewe kuko bwa mbere yagifite biriya bintu byo mu kanwa twakundaga kumusura n'abana banjye twagerayo twataha abana bakambaza ibibazo byinshi buriya se abababara hari igihe twamusigaga atangiye kubabara ari marira ari mataka noneho twataha n'abana bakenda babaza mama buriya se abababara hehe dose buri ararya ibyo bintu byose bikagenda bituma mbona ari ikintu sinzi uko navuga ariko hari ikintu cyagombye gukorwa aho rero donc mu burwayi kenshi akiri natwara musuraga aho niko numvaga meze nk'umama nkuva simbizi uko navuga nyine nawe umfite umwana umuntu wese ufite umwana ndabizi ko abyo we n'abantu bari bona amafoto ubwabo ni biteye ubwoba noneho ariko hari nanone navuga ngende umukristo kavuga ni ariko hari imana mwijuru igikora ibitangaza naho muganga ashobora kuvuga ati nibishoboka birashoboka hari giye bishoboka none nkongera nkavuga ni uyu mwana ni muto afite guhabwa amahirwe nk'ayabandi bana bose mbese ni uko nguko twakunda twarahamagaranaga dukora ama groupe tubwira abantu kubera kumva ko umwana akeneye amahirwe mbese tugerageze tubikore nakunda gusenga nkabwira imana nkavuga mana nimba ari ubushake bwawe ko wenda tahakari okay tuzabyakira kandi tuzagushima ariko rero nimba atari umugambi wawe urihesha icyubahiro uyu mwana nti ubuzima bwe ntibwibwe na satani azakura azavuga imirimo ikomeye wenda azazana na benshi kuri Kristo kuko hari igihe abantu bamwe bakizwa babonye ubuhamya bukomeye nka buriya bakavuga bati uziko burya yamani baho icyo rero nicyo nukuri nkora nsaba mpora nibutsa n'Imana mana icyo nicyo nakweretse kora ibikomeye ese anje wenda uretse kuba uri umukristo iyo utari umukristo tubwizanye ukuri tubwize ukuri iyo utari umukristo uriya mwana nuwa musaza wawe sibyo n'umuvandimwe wawe ese iyo utari nk'umukristo wenda ugire wa mutima kwihangana uri undi muntu urumva uburyo wihanganyemo mukarwana urugamba rwari rukomeye na Chantal urumva iyo utaba umukristo na zambaraga uwiteka nyina twihera urumva ari kubishobora ku bwawe nk'umuntu njye mvugishije ukuri ntabwo nari bubishobora ntabwo ari kubishobora kubera impamvu imwe kuko nari kubona ko byarangiye nta kindi nta kuvuga nti uyu mwana indwara ntikira tutegereze nyine nta n'ubushobozi buhari mu muryango kuko nta kindi kintu mbona mu bijyanye n'ubushobozi bw'amafaranga narayibonaga ko ntayo dufite sibyo twaricaraga bavuga batwohereza proforma $50,000 by'amadolari $50,000 bizavaye icyo ni kimwe cyane ko natwe wenda no mu muryango n'abuvuga ngo barakora baba bafite n'izindi nshingano kandi nabo bafite abana bafite ibyo bagomba kwishyura hari ukuntu twarebaga ukabona ntibishoboka rero ntekereza ko nk'umwana w'umuntu nk'umuntu njye mvugishije ukuri ntabwo ariko barakuyemo akarenge niko konyine kwadusunitse niko navuga ni ukuri Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kuko igikorwa mwakoze n'abantu bari bukurikire rwose ndazi ko barabaha amanota njye narayabahaye narabakuri ingofero mwarakoze Imana yo mu ijuru izibukire ku mirimo mwakoze nkeka ko mutabikoze nk'abavandimwe biwe mwabikoze nk'abakristo bakorera Imana kandi bazi iki ijambo ry'Imana rivuga ni ukuri turabashimiye cyane ni ya mirimo tugomba kwandikisha mwabantu mwe mureke twandikishe kuko bisigaye bimeze nabi muri iyi minsi ntubuzi ngo uburacya gute
ariko uyu munsi wa kwandikisha akantu gato nayo kakagutambutsa ahantu utakeka ko watambuka nuko uri mureke tugire neza tukiri muri yisi mama Chantal wenda twakongera ukadufasha mwe mwakoze bije wenda abanyarwanda badukurikiye na amafaranga ngahe akenewe uyu munsi kwaguze tuvuga ngo turasaba ubufasha bwa Christelle na amafaranga angana gute muri gusaba abantu badukurikiye uyu munsi hari umwenda ugomba kwishyurwa ibitaro uwo tufite mu kirarane ugana n'amadolari 1900 hako hakaba hari nandi mafaranga dukeneye kwishyura 1500 by'amarupi hari akantu bagomba kumukuramo bacishagamo hari akantu bagomba kumukuramo bacishagamo bamukorera chemotherapy bashiririza nako gakostinga amadolari 1500 kari hano gutya niko bacishagamo imiti bashiririza kanseri karacyamurimo nako bagomba kugakuramo noneho akeneye n'imiti izamufasha kuko n'ubundi icyo gihe docteur amusezerera mu kwezi kwa gatanu kurangira yari amukoreye imiti icyo gihe cyose ariko urumva ubu ngubu bigeze mu kwezi kwa 10 ariho arayigurira hari ariko bivuga ngo igihe cyo gutaha nikigera azakenera indi miti twari twabaze 10,000 dushaka ngo ave mu bitaro tunishure ariko bivuga ngo n'imiti n'ubundi zakenerwa 10,000 nibyo biri the base kugira ngo ayishure ideni y'ibitaro akurwemo ako kantu noneho dushakishe n'imiti yo kuzapfunyika ataha mu Rwanda ku bwacu ni 10,000 ariko turifuza ko anarengaho nubwo twarenga anzaho ibyo 2,000 cyangwa 3 bakamugura imiti azaza gakomeza kanwa nicyo cyifuzo cyacu kandi rwose tuvuga ngo turabashimira pe mwarakoze kandi n'ubu muracyakora kuko ni musara cyakurikiranwa imana ibaho mu wenda mwahita mutanga numero de compte y'umwana ubaza ni beka ni beka baraza kwishira kuri barayikurikira na numero de telefone wenda bashobora kohezaho amafaranga telefone za mobile money n'ubundi hakoreshejwe yanjye ni Ange yanjye ni 0 7 2 5 6 5 5 7 2 Chantal Mukamurango 0 7 8 5 6 5 7 2 kuri mobile money na Ange murakoze njyewe numero ya telefone ni 0 7 8 8 6 6 2 0 8 0 wenda nayisubiramo 0 7 8 8 6 6 2 0 8 0 yanditse ku mazina umutoni Ange numero de compte ya beka yo barayikurikira baraba bayikurikiraho wenda niki mwasoza wenda niba tabaniganye ijambo niba kinini mwifuza kutubwira uyu mwanya twabaha ikaze mukabwira ntabwo dukurikiye nasoza mvuga navuga ngo niwumva umutima uguhata gukora ikintu ujye ugikora haba hari impamvu kuko ukurikije uko Christelle yari ameze mu bintu bifatika yagombaga kurekwa kandi logiquement muri logique zacu yagombaga kurekwa ariko hari izindi mbaraga zatumye tuvuga ngo reka tugerageze reka nawe ahabwe ayo mahirwe nk'abandi bana kuko umuntu iyo afite ubushobozi umwana we ibishoboka nubwo bakubwira ngo rapfeje mu gitondo urakora natwe rero hari imbaraga zadusunitse vuba ngo reka tugerageze imana rero itwereka kuri kumwe natwe ikoresha abantu icyo nakangurira abantu nuko gukora neza nta gihombo kirimo kandi tukiri hano mu isi tujya tubona ingororano ndetse tukazabona n'ingororano mu ijuru ku bakristu bizera imana kandi n'abandi bose kwandikisha imirimo ni byiza kuko imirimo tujya tuyigiriramo umugisha tukiri hano mu isi kandi n'imana ikazayitugururira murakoze cyane reka mbashimire cyane ku mwanya wanyu mwaduhaye kandi twizera ko imana dusenga imana yakuye Christelle hahandi yarari muri seyashika kibagabaga mu rugo kwa grammaire wiwe ari imana igikora imana yamugeje mu buhinde n'imana igikora kandi imana yiteguye kongera kumugira neza tukongera tukabona Christelle wacu ari umukobwa mwiza njye ndabyizeye ndizera ko abantu badukurikiye hari ikintu bagiye kudufasha bagiye kudufasha tukazashimana imana hamwe na Christelle yagarutse mu Rwanda ameze neza reka nze wenda nshimira abantu badukurikiye uraza kudusoreza dusenga
ndabashimiye mwese mudukurikiye ni Shiloh TV uyu mwanya rero mu kiganiro cyacu gira neza wigendere ndakwinginze wowe uri hirya no hino hari umuntu uzi ukeneye ubufasha hari umuntu ushonje hari umuntu ufite uburwayi bwanze gukira hari umuntu udafite aho aryama hari umuntu ubabaye ubabaye na ubona ko babaye hari nimero zacu murazikurikira mwaduhamagara mukatubwira ahari ho tukaza tukamugeraho tukamuganiriza byonyine kugira ngo ubwire n'umuntu ko Yesu amukunda nabyo ni byiza hari umuntu ushobora kubwira ngo Yesu aragukunda uracyariho akumva ko umbeze ukamwongera nk'imitsi yo kubaho ndabinginze mureke dukore neza tukiriho kandi tugire neza ku ingororano tuzazibona mu gihugu cyo mu ijuru ndabashimiye cyane wo tarakora subscribe nkumbe gusa ko wayikora ukibuka like share ndetse na comment n'ukuri ndabakunda imana mu ijuru baho umugisha turi kumwe reka dusoze tubasengera urakoze mana yacu turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tuguhaye icyubahiro kandi tugushize hejuru kuguye umugoroba mwiza waduhaye umugisha kandi watwemereye ko twongera kuboneka muri uyu mwanya imbere y'amaso yawe tuvuga imirimo yawe n'ibitangaza byawe wakoze kubwa Christele tugushimiye iyi channel washizemo umutima wo kumva ko baza gushigikira umurimo wa Christele watangije inzira zawe ni nyinshi turagushimiye waho umugisha utagabanije mu izina rya Yesu Kristo kandi uyu murimo ukomeze wagure kuko Yesu Kristo mwana w'Imana ubwo wazaga mu isi waje uri igisubizo cy'ubugingo bwacu cy'ubuzima bwacu cy'imibereho yacu uri igisubizo rero ko waguhanze amaso no kwakwiringiye natwe twiringira ko kuri Christele uzakomeza kwigaragaza kandi izina ryo rigashirwa hejuru dusabiye umugisha ubwitange bwose bwabayeho imitima ikunza biteguye gukora mu izina rya Yesu Kristo waho umugisha uturuka hera hawe kandi kiruta byose wite ku bugingo buzakubona urakoze turagushimiye kugirwa neza n'imbabazi zikomeze kubana natwe twese icyuro kibi cyaye muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu kandi Imana